Take my hand, you take my hand, you take my hand. Ah, mumeze mute bantu banjye? Mumeze mute? Amahoro, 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 amahoro. Hari abantu bajya ngo twaragiye turahera rwose, ariko nagira ngo mbabwire ko tutaheze. We are together, we are here, turahari twese, twese turahari rwose, turahari. Uyu munsi wa none rero tujya kukugezaho ubusobanuro bw'izina Rusi. Ubusanzwe izina Rusi ni izina rihabwa umwana w'umukobwa, kandi iri zina Rusi rikaba rifite inkomoko mu Giheburayi ku izina Rewusi, aho Rewusi bisobanura inshuti, naho mu Cyongereza rigasobanura ugira neza cyangwa se ugira impuhwe. Dore bimwe mu biranga abantu bitwa ba Rusi. Ubundi Rusi akunda kuririmba, kuvugira mu ruhame ndetse no kuba umwanditsi, kandi akunda isuku aho ariho hose. Rusi niba akunda ubwanditsi, bishatse kuvuga ngo yaba umwanditsi cyangwa se yaba secrétaire. Akunda kuririmba, usanga ari muri korali, ataba muri korali usanga agira impano yo kwandika indirimbo, guhimba ndetse no kuririmba, akaba ari ikintu kimwe mu bimuzanira akanyamuneza. Rusi arangwa no gufata ibyemezo bitajegajega. Rusi arangwa no gufata ibyemezo bitajegajega, arigenga. Ni umukobwa mwiza inyuma umureba, ariko mu mvugo ye arakomeretsanya. Ntabwo agira ubwoba bwo kuvuga ukuri, nta kintu atinya cy'ingaruka zamubaho. Agira ikinyabupfura, akunda ubutabera, yanga cyane umuntu urenganya undi. Iyo ageze kuri ibyo, bigenda bite? Iyo ageze kuri ibyo Rusi, iyo ageze ku byo yifuzaga, usanga imigambi ye ihise ipfa. Ye baba we, karabaye! Iyo ageze ku byo yifuzaga, yo kagasubiremo, mbega inkuru ibabaje Rusi we! Aha uzasanga cyane yita, reka ngahere hano sha. Agira ikinyabupfura, akunda ubutabera, kandi yanga cyane umuntu urenganya undi. Iyo atageze ku byo yifuzaga, usanga imigambi y'isi ipfa. Yo, sorry. Iyo atageze ku byo yifuzaga, imigambi ye irapfa, kandi yanga ubutabera, yanga n'umuntu urenganya undi. Iyo atageze ku byo yifuzaga, imigambi ye yose ihita ipfa. Bishatse gusobanura iki? Ngo Rusi ashobora kubona umuntu arenganya undi bikamubabaza, bigatuma Rusi n'imigambi ye yipangiye ipfa, cyangwa se bimurakaza cyane iyo abonye umuntu yizamukiye cyangwa se ari kwiterera imbere, hanyuma hakaza undi muntu umurenganya cyangwa se umubangamira, bigatuma atageze ku ntego yiyemeje. Bituma Rusi ababara, kandi ni kimwe mu bintu nyine nawe yanga bitari muri caractère ziwe pe. Ikindi rero Rusi akunda, ntabwo Rusi akunda umuntu umwinjirira mu buzima, kandi nawe ubwo abandi ntabwo bamushishikaza. Umva, bajya baca umugani bati: "Ujya gutera uburezi arabwibanza", ariko noneho hano Rusi we yarabikurikije neza. Yavuze ngo ntabwo akunda umuntu umwinjirira mu buzima, kandi nawe ntabwo ajya yinjira mu bw'abandi, cyangwa se ntabwo ubw'abandi bujya bumushishikaza ngo bimeze bike. Niyo mpamvu nawe abyanga rero, kuko atajya abikora. Ibi ngibi akaba ari muri bimwe mu bintu ba Rusi bakunda kurangwa nabyo, cyangwa se mu biranga ba Rusi. Uyu nguyu akaba ari izina ry'uwitwa Rusi. Uyu Rusi akaba ari izina ry'umukobwa ukunda kuririmba, kandi uyu Rusi rikaba rifite inkomoko mu rurimi rw'Igiheburayo ku izina Rewusi, aho izina Rewusi twasanze ko risobanura. inshuti. Naho mu Cyongereza ho rigasobanura ubugiraneza cyangwa se impuhwe. Ngewe rero twari turi kumwe na Silas Maker. Ni ukuri ndagushimiye cyane, kandi ntabwo twagiye ngo tuzimere, ntabwo twagiye, turacyahari. Ndagira ngo nkwifurize amahoro y'Imana ndetse n'imigisha, ariko twarushagaho no gusuhuza abantu bitwa ba Rusi, tubabwira ngo mukomere. Ibiganiro byacu nakagaruka. Ciao ciao.